ryajuru rya karindwi abasizi bahimbiye ibisigo bihasingiza mu kiboneza mvugo kiboneye ubwiza nyaburanga butangarirwa na bose wari uzi ko ribarizwa mu butaka butagatifu bwa Norvège ahitwa Luxury Garden Palace usibye kuba horoshye kugera hakaba hafite parkingi n'ubusitani byagutse ni heza bihebuje ku bw'imiterere imyubakire n'imitegurire yaho bigeranye n'ibirori by'amateka bihabera n'imihango yose y'ubukwe harimo no kuyifotoreza n'ibindi byose si ibyo gusa kandi kuko tubafitiye restaurant bar yagehuzo amapartement na maison de passage tutibagiwe sauna na massage byose bikugabanyiriza stress waduhamagara kuri 0780 843 787 ukanadusura kuri Facebook na Instagram zacu Luxury Garden Palace murakaza neza murakaza neza muri The Green Lounge Kicukiro Sonatibe mu nyubako y'agahebuzo Silverback Mall ku igorofa rya nyuma rooftop aho wicisari n'inyota wihera amaso ku byiza bitatse umurwa abakunda indyo ikungahaye ku ntungamubiri itagira amavuta bakunze kwita ibigande n'ibinyarwanda n'ahandi mwayisanga iteguye neza kuharusha si ibyo gusa kandi kuko n'ibindi byose mukunda tubibafitiye Berke kikoni cyacu kirangwa no gukoresha abahanga babihuguriwe gusa kuri service hose nakubwira ikitwa gasigane no kurangara n'abakiriya biba handi uzaza ubihungire muri The Green Lounge number 1 kuri customer care mujye utegereje kandi wifi yaho yihuta kandi idacikagurika ikumara irungu ugira se ngo hari ikindi byamamare bya muzika sport na sinema nyarwanda bahakundira ni wawo wabastari kuko bafatwa nk'amata y'abashyitsi ntitwakwibagirwa kandi aba DJ ba mbere bo mu gihugu basusurutsa bahasokeye ku mugoroba by'umwihariko muri wikendi The Green Lounge inatanga delivery service bivuga ko watanga komande bakayikugeza aho wifuza uhamagaye kuri 0791 77 255 The Green Lounge Rooftop ya Silverback Mall. Wow! Nimugacikanwe. Rero amatora yari protege très protege. Ku buryo nta rwaserera nta nakavuyo nta muvundo nta muntu wigeza abirenganiramo hose. Itora aho nageze. Hari hagenda haba abasirikari bo kurinda umutekano nyine. N'abasirikare benshi n'abasirikare babona ko ari abasirikare bakuru kuri buri biro byito keretse niba ajya kwiba amatora mu bundi buryo ariko uko nabibonye kwiba ntago byoroshye uwitwa Muhizi Muheto uyu akomeje guhabwa inkwenene ku mbuga nkoranyambaga ndetse n'ubu ngubu abenshi bakurikiranye hafi iby'amatora barakomeza kumwamagana kuko uyu mugabo akomeje gukwirakwiza ibihuha ndetse aravuga ko amatora muri Republika Demokarasi ya Congo yagenze neza nyamara kandi n'inenge gusa zuzuye muri aya matora ku buryo abakandida batandukanye bagiye bagaragaza ko rwose barambiwe n'ubugizi bwa nabi bwakozwe muri aya matora ndetse baramaganira kure imitegurire yayo bashinja inteko itoresha cyangwa se komisiyo ya Seni kuba itarigeze itegura uburyo burushijeho kugira ngo abatora agende neza ariko biteye agahinda nk'uko abasesenguzi mu bya politiki yewe banakurikiranye hafi iby'amatora babyemeza n'ibyatangajwe n'uyu Muhizi Muheto avuga ko ngo amatora yagenze neza rwose hose agahamya ko ngo inzego z'umutekano zabigizemo uruhare nyamara kandi ibiteye agahinda nuko igisirikare cya FDC cyanagaragaye kirimo kwiba amajwi nk'uko abasesenguzi mu bya politiki babishingira habavuga ko Muhizi Muheto ari uwo kwamagana
Uyu muhizi muheto rero nugaragaza ko ngo ayobora urubyiruko rwa mbwoko bw'abatutsi muri tetwari ya Masisi yakunze kugaragara kenshi aharabika umutwe wa M23 ndetse akavuga ko ashyigikiye guverinoma Kinshasa ariko nanone amakuru atugeraho avuga ko uyu mugabo ahabwa amafaranga n'uwitwa Patrick Muyaya usanzwe ari umuvugizi wa guverinoma ibi rero bigatuma uyu mugabo akomeje kugaragaza isura nziza ya Repubulika Demokarasi ya Kongo nyamara iki gihugu cyugarijwe n'ibibazo bikomeye n'ubu rero yongeye kugaragara anshima ibikorwa by'amatora mu gihe hagaragaye imvururu za hato na hato mu bice bitandukanye ndetse byatumye abakandida barimo Denise Mukwege ndetse na Marite Fayulu batanga impuru z'abavuga ko rwose amatora yagenze nabi kandi ko akwiye gusubirwamo agaseswa ubundi banategeka seni gushyiraho uburyo bwose bushoboka bwo kugira ngo aya matora azanyure mu mucyo bityo rero bavuga ko rwose ibyavuye mu matora batabyemera kugeza naho kandi uwitwa Marite Fayulu avuga ko nibaramuka banatangaje ibyavuye muri aya matora kuko amajwi yatangiye kubarurwa batazigera byemera na gato kuko ibiro bishinzwe gutoresha cyangwa se ibiro by'itora ntabwo ngo byigeze bifungurwa byose kuko ibiro byagiye bifungwa ibindi bigafungurwa rwose amasaha yagiye abaturage ntibabona uburenganzira bwo gutora. Uyu rero muhizi muheto amajwi ye akomeje kwamaganwa na benshi baramuha inkwenene ku mbuga nkoranyambaga bati amatora yaranzwe n'akavuyo amatora yatumye abaturage binubira ko bategetswe gutora Perezida Tshisekedi nyamara bo barashaka gutora Moise Katumbi byose abitishije agaciro avuga ko nta nenge n'imwe igaragaramo baravuga bati rero uyu muhizi muheto n'uwo kwamaganwa kuko yakunze kwigaragaza mu bikorwa byo guharabika ikiremwa muntu ndetse akavuga ko ngo abanyekongo bavuga ikinyarwanda basubiza inyuma igihugu cya Repubulika Demokarasi ya Kongo nyamara uyu nguyu n'umwe mu bantu bavuga ikinyarwanda ahubwo kubera gukorera inda cyangwa se gukorera amafaranga ahabwa na Repubulika Demokarasi ya Kongo agashyigikira Tshisekedi abagambiriye guharabika bene wabo ndetse uyu nguyu ahembwa na Muyaya nk'uko abenshi bakomeje kubyemeza banamuzi neza banafite amakuru ahagije bakavuga ko gukorera inda kwe gukomeje gutuma abiciro ry'imigani. Ni muhizi muheto rero wakunze kunengwa kenshi kuko uyu mugabo yakunze kugaragaza ko ngo M23 ikirwanda kitumvikana nyamara kandi uyu mutwe weguye intwaro kugira ngo utabare bene wabo aba rero bakomeje guhohoterwa n'igisirikare cya FDC kugeza naho uyu muhizi muheto yahamagariye urubyiruko gufatanya n'igisirikare cya FDC kurwanya umutwe wa M23. N'ubu rero yongeye kugaragaza inenge nyinshi mu mitegurire y'amatora n'ubu yongeye kugaragaza ko rwose akaba yitwendeka toga nk'uko bakomeje kubyemeza uyu mugabo akomeje kuba inkwenene ku mbuga nkoranyambaga ahawe inkwenene kubera ibinyoma bye byuzuyemo kubeshya abantu kuko uyu mugabo ashima amatora nyamara yaragaragayemo inenge zikabije mu majwi rero yatangaje umva uko abisobanura. None ikintu cyo nabonye gikomeye cyiza ahantu hose ku biro by'itora aho nageze hari hagenda haba abasirikari bo kurinda umutekano nyine tena abasirikari benshi ubona ko ari abasirikari bakuru kuri buri biro by'itora byibuze habaga hari ka convoy y'abasirikari n'abandi batari mu modoka bari aho hafi rero amatora yari protege très protege ku buryo nta rwaserera nta nakavuyo nta muvundo nta muntu wigeze abirenganiramo ikibazo nabonye gikomeye ni abantu benshi nta hantu nta santere y'itora nimwe nasanzemo abantu bake nta niyo nagezemo abantu bose batoye kubera ubwinshi bwije abantu bakiri gutonza umurongo birangira hari abadatoye kandi bari bakwiye gutora nyine birumvikana kuko ntabwo umuntu yiriwe hariya ku biro by'itora yaje gukenera yaje gutora ariko nabonye itangazo sinamenye niba ari ukuri ariko nabonye itangazo rivuga yuko bongereyeho iminsi yo gutora ubwo ndakeka batageze amahirwe yo gutora uyu munsi bazatora nejo gusa nejo uko nabonye abatashe ntabwo bazatoreje ngo barangire kiretse bongeye iminsi ibiri wenda bakageza ejo bundi niho byakunda abantu bose bagatora rwose bikarangira ntawe udatoye mbo impamvu byabaye gutya njye uko ntekereza buri muntu wese agomba gutorera ku biro by'itora yafatiyeho carte directeur
izo carte directeur rero ntabwo abantu bazifashe hafa meza abiri buri munsi batonze umurongo nubundi none ngo gutora bibaye umunsi umwe ntago byakunda ntibishoboka abantu bato bafashe amakarita hafa meza abiri ntago batora umunsi umwe ngo bose babe barangije ntibikunda mbo rero ntekereza yuko aricyo cyatumye abantu baba benshi bitewe nuko umunsi ni mukeya igihe n'igitoya cyo gutora kandi abantu barafashe igihe mu gihe kirekire mbo ikindi cya nabonye kitagenze neza bakagombye guha liberite buri muntu agatorera ahashaka ku buryo niba ubona hano hari umurongo muremure ukajya ahandi hantu ariko ni ukugenda ukajya kwireba kuri liste wabona utari kuri liste ugakomeza kubaza gukora reclamation kugira ngo bikunde hariho abivumbuye barigendera kuko batari bari kwibona kuri liste abantu benshi n'ubundi hari abatibonye kuri liste nyuma y'aba bantu benshi bari bari kubona kuri liste ariko nibato amatora ntibayakore kubera ko bari benshi bakabije hariho n'abatibonye ni ukuvuga ngo ibyo ni byo bibazo bya nabonye ariko niba bemeye yuko amatora bongera iminsi nta mitima batatoye bazatora n'ejo n'ejo bundi nta mitima ndumva muri gahunda z'amatora uyu munsi amatora yabayeho mu mahoro aba indorerezi zari nyinshi ahantu hose nyinshi bisobanuye ngo keretse niba ajya kwiba amatora mu bundi buryo ariko uko nabibonye kwiba ntago byoroshye niba naba biraba bigoye uko n'abanyamatora yari ameze mbega uko nguko karame iyo uvuze indorerezi buriya ubuvuze bande indorerezi ni abantu baba baje kurebera abakandida ko amatora ari kuba muri transparence ubwo rero buri muntu arebera umukandida we niba njyewe naje kurebera kisekedi nkanjye muntu wo muri DPC waje kurebera Katumbi nawe yaje abahari tena benshi apana umwe n'abanyamakuru bari abari abanyagihugu se nawe menyereye ko indorerezi ari abanyamahanga oya hari indorerezi z'abanyamahanga hakabaho n'indorerezi z'abakandida hakabaho n'abanyamakuru bari independa abo bose bari bahari rero ntabwo byoroshye kugira ngo amatora habeho fraude uko nabibonye ntabwo byoroshye ayo majwi ya Muhizi Muheto avuga ko indorerezi mpuzamahanga ngo zitabiriye amatora nyamara kandi indorerezi z'umuryango wa ES igihugu cya Repubulika Demokarasi ya Kongo giherereyemo ntabwo zigeze zemererwa kwinjira muri iki gihugu indorerezi z'umuryango w'ubumwe bw'ibihugu by'Uburayi ntizahageze n'ahandi hajya hagaragara inenge ndetse n'ihuriro ry'abepiskopi gatolika muri Repubulika Demokarasi ya Kongo ryamaze gutangaza inenge y'amatora kubera ko hari ahabaye ihohoterwa n'ibindi bikorwa by'urugomo mu gihe kandi ibiro by'amatora byinshi bitafunguwe byose rero nibyo bakomeje kumwamaganira kure uyu Muhizi Muheto wakunze gukorera inda muri Repubulika Demokarasi ya Kongo akaba ahabwa n'amafaranga na Repubulika Demokarasi ya Kongo bigatuma rero aharabika abenshi mu bavuga ikinyarwanda bigatuma avuga ibitavugwa akomeje gukwirakwiza ibinyoma benshi bakomeje kwamaganira kure ku mbuga nkoranyambaga turakomeza kubana rero amakuru menshi atandukanye natwe dukomeze gucukumbura kandi mukayinindi nkuru irabigezweho